Ari byinshi kandi byiza. Ikibazo cya mbere cy'uyu munsi, barakwereka icyapa, bakakubaza ngo iki cyapa gisobanura iki? A, iherezo ry'umuhanda urombeje w'ibice byinshi. B, birabujijwe kunyura mu muhanda w'ikindi cyerekezo. C, birabujijwe kunyuranaho. D, birabujijwe guhagarara ku iteme. Tegereze neza, ubundi wandike igisubizo cyawe, nyuma turaza kureba igisubizo cya nyacyo cy'ukuri. Hano igisubizo ni ikihe? Ntabwo dutinda, igisubizo ni A, iherezo ry'umuhanda urombereje w'ibice byinshi. Ikibazo cya kabiri: ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora igihe atwaye ibinyabiziga mu gihe cy'ibihu, imvura nyinshi, umwuzure cyangwa umukungugu mwinshi? A, kugendera mu tuyira turi ku mpande z'umuhanda ucunga ibimenyetso bigarura urumuri. B, kugabanya umuvuduko hanyuma ugakoresha amatara magufi. C, gucana amatara maremare hanyuma ukagenda gahoro. D, kugendera mu murongo ugabanya umuhanda mo kabiri unareba ibimenyetso by'umuhanda bigarura urumuri. Wandika igisubizo cyawe, ubundi tujyane. Hano igisubizo ni B, kugabanya umuvuduko hanyuma ugakoresha amatara magufi, nicyo gisubizo. Igikurikira ni ikibazo cya gatatu: muri ibi byapa ni ubuhe bwoko bw'ibyapa bitegeka byo mu muhanda? A, ibiri mu ishusho y'urukiramende n'umuzenguruko w'umuhondo. B, ibiri mu ishusho ya mpande eshatu n'umuzenguruko mu ibara ry'ubururu. C, ibiri mu ishusho y'uruziga n'umuzenguruko mu ibara ry'umutuku. D, ibiri mu ishusho ya mpande enye zingana mu buso bw'umukara. Yego, ngibyo, ngaho hitamo. Hano igisubizo ni ikihe rero? Igisubizo ni C, ibiri mu ishusho y'uruziga n'umuzenguruko mu ibara ry'umutuku. Ikibazo gikurikira ni icya kane. Ni ishusho baguhaye ugomba kwitegereza, bakakubaza ngo ugeze mu masangano y'umuhanda aho usanga ibimenyetso bimurika bidakora, wakora iki igihe umukozi ubifitiye ububasha aguhaye iki kimenyetso? A, gukata ibumoso gusa. B, gukata iburyo gusa ugakomeza imbere. C, guhagarara ku murongo wo guhagarara umwanya muto. D, komeza imbere gusa. Witegereje neza, ngaho urahitamo ikihe gisubizo? Hano igisubizo ni C, guhagarara ku murongo wo guhagarara umwanya muto. Yego. Ikibazo gikurikira noneho ni ikibazo cya gatanu: amatara ndangacyerekezo agomba kugaragara nijoro igihe ijuru rikeye mu ntera nibura ya: A, metero 100. B, metero 240. C, metero 150. D, metero 250. Urahitamo ikihe noneho ngo turebe icyanyacyo? Hano igisubizo ni C, metero 150. Ikibazo gikurikira ni ikibazo cya gatandatu. Bakweretse icyapa, bakakubaza ngo iki cyapa gisobanura iki? A, inzira y'abanyeshuri. B, abanyamaguru ntibemerewe. C, agace k'abanyamaguru nta kinyabiziga. D, hegereye aho abanyamaguru bambukira. Aha urahitamo witegereje neza, ariko twagiye. Hano igisubizo ni D, hegereye aho abanyamaguru bambukira. Ikibazo cya karindwi: igice cy'inzira nyabagendwa kigarukira ku mirongo ibiri yera icagaguye ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza kiba ari: A, inzira y'abanyamaguru. B, agahanda k'amagare. C, A na B byose ni ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Urahitamo ikihe hano? Hano igisubizo ni B, agahanda k'amagare. Yego. Ikibazo cya munane: icyapa kimenyesha kugendera mu muhanda ubisikanirwamo gifite: A. Ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. B. Ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. C. Ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. D. Ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. Urahitamo ikihe gisubizo noneho hano? Reka tugende. Igisubizo ni B, ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. Turakomeza. Ikibazo cya cyenda: ikinyabiziga kigendeshwa na moteri n'ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa ntibishobora gukurura: A. Ibinyabiziga birenze kimwe. B. Ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri. C. Ibinyabiziga birenze bibiri. D. B na C nibyo. Aha. Urahitamo iki ngo tugende noneho? Aha igisubizo ni C, ibinyabiziga birenze bibiri. Ikibazo gikurikira ni ikibazo cya 10. Bakweretse iki cyapa, ugomba kwitegereza neza, bakakubaza ngo iki cyapa kivuga: A. Aho imihanda ihurira. B. Inkomane y'aho umuhanda umwe urasukira iburyo. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hitamo ubundi tunyaruke. Igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twagiye. Ikibazo gikurikira ni icya 14, ariko nacyo baguhaye icyapa ugomba kwitegereza, bakakubaza ngo iki cyapa gisobanura ibi bikurikira: A. Birabujijwe kunyura ku kindi kinyabiziga. B. Gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha. Itegereze neza icyapa baguhaye, ubundi uhitemo. Hano igisubizo ni B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya. Ikibazo cya 12 noneho: utugarurarumuri turi ku ruhande rw'imbere rw'ikinyabiziga tugomba gusa: A. N'umuhondo. B. N'umutuku. C. N'umweru. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha uhisemo ikihe wowe? Hano igisubizo ni C, n'umweru. Ikibazo cya 13 ni icyapa ureba imbere yawe. Iki cyapa kivuga: A. Iherezo ryo gutambuka mbere. B. Gutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse imbere aho ujya. C. Gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere. D. Nta gisubizo cy'ukuri. Hano uritegereza neza, ubundi uhitemo. Igisubizo ni C, gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere. Ikibazo gikurikira noneho nacyo baguhaye icyapa ugomba kwitegereza neza. Iki cyapa kigizwe: A. Ishusho mpande eshatu, ubuso ubururu. B. Ishusho mpande eshatu, ubuso umukara. C. Ishusho mpande eshatu, ubuso umweru. D. Nta gisubizo cy'ukuri. Hano witegereje icyo cyapa, igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni C, ishusho mpande eshatu, ubuso umweru, biragaragara. Ikibazo gikurikira ni icya 15. Iki cyapa kivuga, itegereze neza icyapa ubona imbere yawe: A. Ifungana ry'umuhanda iburyo. B. Ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda ibumoso. C. Akayira gato. D. Nta gisubizo cy'ukuri. Aho uhisemo ikihe noneho ubundi? Aho igisubizo ni B, ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda ibumoso. Yego. Ikibazo cya 16 nicyo tugezeho. Umuyobozi ubonye ko hari undi umukurikiye ashaka kumunyuraho agomba kubahiriza ibi bikurikira: A. Kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda. B. Kongera umuvuduko. C. Guhagarara. D. A na B. A, C, no D. A na C nibyo bisubizo by'ukuri. Aha, hano urahitamo ikihe? Hano igisubizo ni A, kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda. Yego. Ikibazo gikurikira, bakweretse icyapa, ugomba kwitegereza neza. Iki cyapa cyerekana: A, ifungana ry'umuhanda; B, ifungana ry'umuhanda n'akayira gasatira umuhanda ibumoso; C, umuhanda utaringaniye; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo ni ikihe? Hano igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Yego, turakomeza n'ikibazo gikurikira, ni icya 18. Iki cyapa gisobanura? Tegereze neza icyapa baguhaye imbere yawe. A, ntihanyurwa mu byerekezo byombi; B, ntihanyurwa n'abandi uretse abahatuye; C, hanyurwa mu cyerekezo kimwe gusa; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Witegereje neza, hano urahitamo ikihe gisubizo? Hano igisubizo ni A, ntihanyurwa mu byerekezo byombi. 19 noneho ni icyapa baguhaye, witegereze witonze rwose. Iki cyapa cyerekana: A, ifungana ry'umuhanda; B, umuhanda unyerera; C, umuhanda utaringaniye; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aho igisubizo nta kindi ni ikihe? Twagiye, igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Dukomeza tugera ku cya kangahe? Ku kibazo cya 20 noneho. Ni icyapa nanone. Iki cyapa kivuga: A, ikoni iburyo; B, akazamuko gashinze cyane; C, akamanuko gashobora gutera ibyago; D, B na C byose ni ukuri. Urahitamo ikihe? Cyandike turebe. Hano igisubizo ni A, ikoni iburyo. Ngayo nguko, ngibyo ni ibibazo 20 twarebeye hamwe rwose mu minota mike cyane. Wabibonye? Niba kandi twagendanye, ubwo amanota wagize nayo wayabonye. Uze kuyandika muri comment, utubwire niba cyari cyoroshye cyangwa se cyari gikomeye. Ubundi tuzahura ubutaha dusubiza ibindi bibazo nk'ibi. Ni ibijyanye n'ikizami cya permis provisoire. Twitwa Kosikosi. Ibihe byiza nibyo tubifuriza.